nahagana isa 11 z'uyu mugoroba nibwo imodoka zagendaga mu muhanda ziva Sonatube zerekeza Remera hazwi nka Godiyari byaje kurangira zigonganye biturutse ku munyamaguru wambukaga umuhanda nk'uko ababonye impanuka babidutangarije uriya mushoferi wari utwaye iriya dipine ageze ara kuri zebra cross afata feri nyine ari gufungira umunyamaguru noneho kubera ko bari bari kwihuta nyine bari abinyuma ye bafite umuvuduko mwinshi uriya wari utwaye iriya vatiri ahita kubita uriya nyine urumva iyi y'inyuma iyi Daihatsu y'inyuma kubera umuvuduko mwinshi ikubisa iriya vatiri nayo ihita kubita iriya dipine yari iri imbere nuko bigenze rava yahagaze ira noneho karaka Daihatsu gaturuka ira irya kari kwirukanka cyane afashe ferara zibura azibuze akubitiri arava ita yinjira muri rya hoho meretse babajyanye kwa muganga wari utwaye rya hoho yageze hano kuri zebra cross arahagarara utwaye rava na warahagarara ahubwo utwaye y'inyuma niwe waje aragonga ateza impanuka yabaye yose kari inyuma ko kari ko kaje gafite umuvuduko mwinshi cyane ko kazaga kubita ya yindi iragenda yicumika muri yakamyo neza niho wabonye ko byase biba kuri ya nyine tu kuko buri ikosa ari kwavuga ko ikosa rigaragaye kuri uyu nguyu w'inyuma wari utwaye no kano kabende kuko uriya ari uw'inyuma yaba ari uw'imbere nta kosa yari afite kuko yarafatiye feri w'imbere nyine umunyamaguru wari uri kwambuka muri zebra niko bimeze niko byagenze bakomeza bagaragaza ko n'ubundi muri uyu muhanda asanzwe haberamo impanuka hano habera impanuka ariko natwe ntabwo tuzi ikintu gitera impanuka z'ahangaha wavuga wenda kibitera urabona hano hantu bageze barisanzura cyane kubera ko barenze kuri kamera bahita bagenda ku muvuduko kuri hejuru bigatuma rero bajya hano bagahita bakora impanuka ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru umubare w'abakomerekeye muri iyi mpanuka ukaba atari wamenyekanye Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali tugiye kuzapfa aya mazi ni mabi munyamakuru urabibona ukuntu bayavoma twamye dusaba amazi kuva kera ntabwo baraduha amazi arimo ibiyoka arimo imyanda hirya no hino abana bagenda bagwa ku ntare hari n'uherutse kugwara ku rutare ntabaramwunga ngo ngakire haba umugabo haba umugore inzoka ziba zaramujengereje kubera inzoka z'aya mazi mabi nyuma y'uko rero bakomeje kugaragaza iki kibazo natwe twafashe urugendo tumanukana nabo ku musozi batwereka aho bavoma ariko nk'uko mubibona ku mashusho murabona ko ni mu kavumo aha bari kwinjira ni munsi y'urutare bavuga ko ariho bakura amazi bakoresha umutsi kundi reka tugereyo turebe ayo mazi bakoresha asate ni mazi iki koko nk'uko babivuga ko amaze kubatera uburwayi butandukanye kubona kuyu mugezi gose ahantu ni habi ni mu bitare ni mu mabuye n'umwana yapfira hano hari ibikoko byinshi byategera umwana amazi arimo ibiyoka arimo imyanda hirya no hino abana bagenda bagwa ku ntare hari n'uherutse kugwara ku rutare ntabaramwunga ngo ngakire rwose mudukore ubuvugizi nk'uko ubibona natwe tubona amazi nk'abandi banyarwanda utubwirire Paul Kagame ni umubyeyi nyamubyeyi wita ku muryango w'abana b'imana be rwose turababaye cyane turababaye tubabajwe n'aya mazi tubabazwe n'ubugingo bw'abana bazashyira ahantu ubungubu aya mazi adutera inzoka abana bacu barwara inzoka haba umugabo haba umugore inzoka ziba zaramujengereje n'amabuye bagendamo n'imisozi baterera hari igihe cyazabaho uko leta ikaba irahombye natwe tuba turahombye ni ukugenda ukabwira umubyeyi Kagame akaduha amazi turabangamiwe ubwo rero mudukorera ubuvugizi baduha amazi dore aha hantu turi ni mu bisozi urareba ukuntu bimeze ibi bintu biduhanukiye urabona ko igihugu cyaba gihombye kandi natwe twahomba abana bacu mu kuhagera mu masaha y'igicamunsi tuhasanze umurongo munini w'ibijerekani ndetse n'umubare munini w'abana yaba bakiri bato ndetse n'abakuze nk'uko mubibona kuvoma ni amazi bavoma badashye mu itaka ndetse by'umwihariko bakakoresha ikindi kidomoro kugira ngo idomoro yuzure sinzi ngo bitwara iminota ingahe ariko wenda uyu nguyu ugezweho reka tubwire ijerekani yuzurira iminota ingahe uri kudaha gutyo ijerekani yuzura amasaha abiri uri kudaha umwana ungana kuriya kundi kubona abana bato ahakura amazi ate amazi barunama bakavoma bamwe hari abagwamo ugasanga abakuru barabavomeye aba ari ikibazo cyane tuba duhangayikishijwe n'amazi hano ababyeyi hari igihe baza kubashaka nijoro bari gushaka amazi hano byatugoye
Niyo mukoresha mukanayanywa mutse kundi? Turayanywa tukanatekesha ikibazo dufite n'amazi cyane. Aba baturage bakomeza bavuga ko akagace bagatujwemo nyamara ngo kari kamaze igihe kinini kihariye igice kinini cy'ishyamba, akaba ariyo mpamvu ngo hari bimwe mu bikorwa remezo bataragezwaho birimo n'amazi. Ibyatumye tugerageza kuvugisha ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ariko ntibyahise bidukundira, gusa ubwo bagira icyo batangaza inkuru twazayigarukaho, dore ko n'ubusanzwe batangaza ko aka karere ka Nyagatare bataragira ku gipimo bifuza kuba bagezaho amazi meza abaturage bose bahaturiye, nk'uko bigaruko n'umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Murekatete Juliet. Ubundi akarere kacu nk'uko mutwara akarere kanini kanatuwe cyane, hari ibice bimwe na bimwe bitageragamo amazi. Uretse umuturage washoboye kugera ahangaha cyangwa se akohereza umwana we kubona amazi yageze mu mudugudu batuyemo, ijerekani imwe igura amafaranga 300, nayo bakavuga ko ari amazi abatari meza kuko abatera uburwayi butandukanye. Nitwa Umuyange Jean Baptiste, iyi ni BTN TV mu ntara y'Iburasirazuba. Nabatuye mu murenge wa Mageragere mu kagari ka Runzenze mu mudugudu wa Gisunzu. Aba bakomeje gutabaza bavuga ko kugira ngo umubyeyi ajye kwibaruka abone ibitaro hafi bibagora, kuko n'umuhanda ubahuza n'ibitaro byahazwi nka Nyaruyenzi nabyo ngo biba ari ingora bahizingo, dore ko uyu muhanda wangiritse. Kwivuza aha ngaha biba bikomeye cyane, nk'uko iyo ufite umurwayi arwaye cyane witabaza moto. Hari n'igihe uhamagara moto igatinda kuza bakafata bakamuheka bakamugeza ku muhanda, kuko imihanda yacu yo abashinwa barayishe nota kugira ngo bagere kwa muganga ni nk'amasaha abiri. Turwaye hano ntago bitworohera, nk'ubu ngubu nk'umudamu wanyu bwashize batera urutambi, niwe bahoze barakubwira wikubise hasi agahura n'ikibazo cyo guhungabana. Byabaye ngombwa ko byabaye batera urutambi saa kumi n'imwe ariko kugira ngo agire Nyarurenzi byabaye ikibazo, twagumye kujya gushaka moto nabwo turayibura, mbese biratugora cyane. Gusa twifuza yuko hari nk'umuhanda wepfo hano werekeza Nyarurenzi, ni umuhanda mubi cyane, mbese badukure nk'uwo muhanda byarushaho kutworohera, na moto watega ntago byakugora cyane. Uza ntago byoroha, biba ari ibintu bigoranye. Ubona nk'iyo umurwayi ashobora gufatwa nijoro ugasaba kugera ku ivuriro biragoye, bisaba kugira ngo uhige umumotari nawe ntumubone, ugasanga ni ikibazo kigoye cyane. Iyo dushatse kwivuza turagenda tukajya ku kigo nderabuzima Nyarurenzi. Ubwo rero twaba tutegeye Nyarurenzi tukajya hariya ku murenge Butamwa nyine. Ubwo ni nk'amasaha nk'abiri. Tujya Nyarurenzi ni nk'amasaha nk'abiri, kujya Butamwa ni nk'amasaha nk'abiri. Cyane nyine baraguheka mu ngobyi bakakujyana. Ngo tujye ku muhanda mwiza ni nk'iminota 30. Kubera ko nta mihanda dufite. Bakomeza bifuza ko bakorerwa uyu muhanda ubahuza n'ibi bitaro cyangwa se bakaba bakwegerezwa poste de sante muri aka gace, dore ko aka gace ngo gatuwemo n'abaturage batari bake. Naha bagakwiye kutwekereza poste de sante ntayihari, nayo bifuza yuko tubonye ahantu heza ku muhanda baduhe aho tuzajya twivuriza. Tubonye poste de sante byadufasha byatugira umumaro, kuko kugera kwa muganga biba bigoranye cyane, ni nk'isaha n'igice. Urugendo rw'isaha n'igice. Ku ruhande rwa Hategekimana Silas ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mageragere, ku murongo wa telefone yatubwiye ko iby'iki kibazo kuko bakizi ngo ariko ku bufatanye n'akarere ngo barimo basaba ko haza abaterankunga bakaba bahashyira ivuriro rito rizwi nka poste de sante, kugira ngo abaturage boroherwe no kuba bajya kwivuza. Kangurira abantu n'abikorera ngo babaza nayo clinique yakariho baka poste de sante, ariko hari indi nayo ya ntungamo nayo yuzuye aho begeranye agereje ko hajyamo itangira gukora neza n'abaganga. Urumva rero ni ubuvugizi turi gukorana n'akarere kugira ngo turebe ko naho bahashyira poste de sante. Aba baturage bavuga ko akenshi iyo bageze kwa muganga bahagera ari intere bitewe n'uko iyi mihanda yangiritse, ikindi hakaba harimo urugendo rurerure rungana n'amasaha abiri kugira ngo be wagera kwa muganga, akaba ariho bahera basaba ko bagakwiye gufashwa nabo bakabona ivuriro hafi. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Kugirango itangazamakuru rigere ku makuru yuzuye rikenera kuvugisha ubuzi bw'aho aya makuru avugirwa imbonankubone cyangwa se ku murongo wa telefone ushobora kwifashisha imirongo iboneka ku mbuga z'uturere. Iyo hadashyizwe umurongo wo guhamagara bishobora kudindiza kubonera amakuru ku gihe. Hanyuma y'inkuru yatambutse kuri BTN TV mu murenge wa Mudende w'akarere ka Rubavu, ubwo umunyamakuru yahamagaraga ku murongo ngendanwa w'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mudende ngo yuzuze inkuru yahavugwaga. Mu kwita umunyamabanga nshingwabikorwa yagize ati: Yego murao, aya nabwo amamagaye, ndahongera umamagaye. Nakunda. Ikicuru kimwiri mu kwa amashuri yubatswe imwirima, yubatswe mu butaka bwe ariko akaba tarabonye ingurane. Amashuri we. Imwirima. Eh. Bihungwe. Eh, ni mukaye kagari no mudugudu. Bihungwe muri Mudende. Ah, nino kuvuga ko ndo umuyobozi wa Mudende. Ah, ubwo rero simbizi ubwo raza. Ntabwo nzi wakuye amakuru yawe, ariko njye ntabwo ndi umuyobozi wa Mudende. Urumwe umwe murenge? Ntabwo ndi umuyobozi wa Mudende. Mu gitondo cy'umunsi ukurikiye, Murindagabo Eric umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mudende yihamagariye kuri BTN TV avuga ko nawe yatunguwe no kumva abazwa kwihakana inshingano. Yemeza ko umurongo umwitirirwa atari uwe, ahubwo ari uw'umurenge wa Nyamyumba nk'izingiro ry'ikibazo. Mu by'ukuri nyuma y'uko inkuru isohotse, nanjye nagerageje kureba kuri website nsanga harabayeho kwibesha ku bakoze ku website bakandika nimero itari yanjye. Ya nimero nayikoreshaga nk'iyobora umurenge wa Nyamyumba. Ubu rero si wo muyobozi nyobora, kuko nyobora umurenge wa Mudende. Rero hakomeje guhamagarwa nimero nakoreshaga i Nyamyumba, bayita hari abakomeje kuyihamagara bita ko ari umuyobozi wa Mudende, ariko kuko ni kode. Ntabwo kode umuntu ayimukana, ahubwo kode abakoresha iyo asanze ku murenge ayimukiyeho. Rero ntabwo njye nakwanga kwitaba uwo ari we wese wampamagara cyangwa ngo nihakane umurenge, ndetse ntekereza ko nta n'undi muyobozi w'umurenge ushobora guhakana ko ari umuyobozi w'umurenge, ahubwo wenda habayeho amakosa y'uko uwo mwahamagaye atabasobanuriye. Abaturage cyangwa n'abandi banyamakuru bajya bakunda kumpamagara nkumva bari kumbwira ibyo muri butatamana. Ampamagaye ndamusobanurira, ndamubwira ni njyewe inyobora butatamana, inyobora Mudende, ariko nimero ya butatamana ni 0 7 8 42 8 79 90. Peter Claver Nizeyimana ni umunyamakuru wa radio na televiziyo TV One ukora mu ntara y'Amajyaruguru n'iy'Uburengerazuba, kimwe na bagenzi be bahakorera. Avuga ko izi mbogamizi bahura nazo kandi zidindiza umunyamakuru kubonera amakuru yuzuye kandi ku gihe. Bidindiza umunyamakuru mu kubona amakuru, cyane ko umunyamakuru aba akorera abaturage n'igitangazamakuru cye muri rusange. Mu nyungu rero za ba bantu bakenera amakuru, hari igice batabona. Nimba uvuze ku murenge runaka, wenda wo mu karere ka Rubavu, Nyabihu se, Gakenya se n'ahandi, wagaragaza ikibazo ubuyobozi ubone ngo bugire icyo buvuga, wenda bujye gukorera abo baturage, ni hahandi nyine amakuru yabonye igice. Ni cya kintu kidindira nyine, bigatuma umunyamakuru agakura inkuru ituzuye, nyamara agakwiye kuba yuzuye. Ahubwo byapfiriye he? Byapfiriye muri ya myirondoro za nimero bashyize kuri website y'akarere zidahuye n'uri kuyobora aka kanya uwo murenge cyangwa se aho hantu wakoreye. Komeza avuga ko abashinzwe inoza mu bantu b'uturere bakwiye kwihutira guhindura umwirondoro w'umuyobozi mu gihe yimuhe. Turi mu isi y'ikoranabuhanga, u Rwanda rumaze kugera kure mu ikoranabuhanga, bagakwiye kuba babikosora. Niba umuyobozi agiye bagahita bakosora n'ibyamurangaga aho hantu, aho kugira ngo uhamagare umuntu akwiye ngo ntabwo uyoboraho. Koronel rw'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu Murindwa Prosper, umuyobozi w'akarere ka Rubavu, avuga ko ari ikibazo kigiye gukosoka mu korohereza abasura urubuga rw'akarere ka Rubavu. Nanjye ntabwo nari mbizi, ariko icyo kugikosora nta nubwo cyarenze iminsi ibiri. Ntabwo tuzi impamvu ubwo habayeho gukora bimwe twatekereza ko byose byakozwe. Ibyo ndabikurikirana, ntabwo bikomeye. Hari abatuze ariko turabitunganya. Izi mbuga z'uturere muri rusange zashyiriwe mu kunoza umubano n'abaturage ndetse n'ibyo bakorerwa, ndetse n'itangazamakuru zikazifashisha mu kubona ndetse no koroherezwa kubona amakuru ku gihe. Cyumvika Manzi.